Nawe muraza kumbona muri iyi minsi mikeya, nawe uraza kumbona n'abameya n'abo bandi mugomba kuba mukorana, muraza kumbona. Aba bantu, meya w'aka karere ninde hano mu Bugesera? Nta message zijya zikugeraho, ariko ubwo si we wenyine. Ikibazo ndi buvuge kigera ni ahantu hose mu turere twose. Nta message zanjye ujya ubona, wenda abaziguha ntabwo bazita izanjye. Ndacyabona umwanda iruhande rw'umuhanda, aho ntabwo mba nawuvuyemo kenshi. Hakaba ubwo mpagarara nkabwiraga abo ndi kumwe nabo nti: "Nimutoragure biriya bintu." Ubundi abasirikare bashinzwe umutekano bamperekeza nkababwira nti: "Nimutoragure ibyo bintu." Ba ministers ba infrastructure, ngira ngo bamwe bari hano n'abandi, nkagenda mbereka, nabyo urabizi. Yes, sir. Uzi ibyo nagiye nsubiramo ngusaba hafi buri gihe. Ndabizi. Nkasubira mu mujyi, nkongera nkabisanga, nkongera nkagutumaho. Aba bantu, meya w'aka karere ninde hano mu Bugesera? Nta message zijya zikugeraho, ariko ubwo si we wenyine. Ikibazo ndi buvuge kigera ni ahantu hose mu turere twose. Nta message zanjye ujya ubona, wenda abaziguha ntabwo bazita izanjye. Ibintu byo gukora iteka, iyo nyura uyu muhanda kenshi, cya mbere ndacyabona umwanda iruhande rw'umuhanda, aho ntabwo mba nawuvuyemo kenshi. Hakaba ubwo mpagarara nkabwiraga abo ndi kumwe nabo nti: "Nimutoragure biriya bintu." Ubundi abasirikare bashinzwe umutekano bamperekeza nkababwira nti: "Nimutoragure ibyo bintu." Nkahita nkagenda, nagaruka nkasanga ibindi. Icya kabiri, narababwiye hose uko bikwiye kuba bikorwa. N'ubu nza ngira ngo hari uwamenye ko ndi nzaza hano, tangira gukoresha utuntu tumwe hari iruhande rw'umuhanda, ibintu bisa ni nk'imirima cyangwa n'imbere y'amazu aya ngaya akorerwamo ibintu by'ubucuruzi n'iki. Ugasanga inzu irubatse, ubundi imeze neza, imbere yayo ni ibyondo, ni ibitaka kugera ku muhanda. Inzira zindi mwashyizeho zanyu zigendera ku ruhande, twagerageje kugira ngo iruhande hashyirweho imihanda, inzira z'abantu bagenderamo cyangwa n'amagare bikozwe neza, ahandi hose turabivuga. Ukabona hagati y'amazu hari umuhanda w'igitaka uraje ugeze kuri kaburimbo, imvura yagwa ikamanura amazi, ikamanura ibitaka, ikaza ikabirunda mu muhanda. Ibyo urabizi cyangwa ntabwo ubizi? Ndabizi, Your Excellency, message zanyu zitugeraho. Imyaka ga, ariko n'ubu biracyariho. N'ubu nkababwira hamwe aho badashobora, hatari ngombwa, mujye muhatera ibyatsi, uzahatere ubwatsi. Ahandi imbere y'amazu, ku mihanda, hafi n'imihanda, ahantu hangiza na kaburimbo, abantu baba barubatse, murebe ukundi muhakora, muhashyire za pavers cyangwa ubundi buntu. Kandi birashoboka, nta nubwo bihenze. Kandi uko wanabikora, na meya w'umujyi nawe ndaza kumugeraho, wa Kigali nawe mpora ndwana nawe. Muba mukwiye kubikoresha ari abatuye aho, hanyuma wenda abantu babunganira no No mu mikoro ya district mukahuza nabo. Ntabwo ari ukubibakorera, ntabwo nabo bagomba gushyiramo effort. Ariko gutera ubwatsi ahakwiye ubwatsi kugira ngo imirima yo kuba iruhande rw'umuhanda wihanduza, ibyo bishaka amafaranga angana iki? Your Excellency, byinshi ntabwo ari amafaranga, ni ukubyumva gusa, abantu tugafatanya. Nibyo mbigutumyeho rero kenshi, byakugezeho. N'aba batangira kubaka amazu bakayageza hagati bakayatwikira, sinzi ibyo batwikiriza, n'ubuvera n'iki n'amabati n'iki, bikagumaho bikamara imyaka. Impamvu wowe utabibaza ababikora ni iki? So ubutumwa rero ngutumyeho kenshi bwakugezeho. Okay. Ubu hagiye gukurikiraho ibindi, nabyo bibe byiteguye, bikorwe vuba na bwangu. Yes, sir. Urabyumva? Yes, Your Excellency. Meya w'umujyi, icara. Urabizi nawe, njye nageze n'aho rimwe na rimwe mfata imodoka nkaza nka nawe n'abandi bose n'aba ministers ba infrastructure, ngira ngo bamwe bari hano n'abandi, nkagenda mbereka. Nabyo urabizi. Yes, sir. Uzi ibyo nagiye nsubiramo ngusaba hafi buri gihe. Ndabizi. Nkasubira mu mujyi, nkongera nkabisanga, nkongera nkagutumaho. Nabyo biraza guhagarara. Yes, sir. One way or the other. Urabizi. Ndabizi, Your Excellency. Ibyo nkusubiriramo nkabikwereka, urabizi. Ndabizi. Nanamugiriye n'inama, ndamubwira ngo: "Meya, muri uyu mujyi urimo ibintu byinshi, reka muzashyireho team imufasha, irimo abapolisi, irimo umutekano, mbese bose n'abandi wifuza, n'aba infrastructure na minister wa infrastructure, mubikurikirane." Inama nakugiriye yize. Twatangiye kubishyira mu bikorwa. Gutangira bivuze iki? Kuva nabibabwira hashize imyaka, none ubu nibwo mwatangiye? Apana. Niba mwaratangiriye igihe, kuki ntacyo mwagezeho? Kuki bitagaragara ko bikorwa? So, namwe muraza kumbona rero bitari kera. Minisitiri wa infrastructure ari hano, ninde? Minisita, ibyo urabizi? Yes, sir, ibyo ndabizi, turakorana n'Umujyi wa Kigali. Nawe muraza kumbona muri iyi minsi mikeya. Nawe uraza kumbona n'abameya n'abo bandi mugomba kuba mukorana, muraza kumbona.